Nonge kukuikaze kuri channel nizereko meze neza cyane uyu munsi rero no munsi udasanzwe no munsi wa final buri muntu wese ategereje kumenya ati ese umukandida natoye ni uratambuka cyangwa se bimeze bite so uyu munsi rero nizere yuko mwese mwiteguye kiraza mu marushanwa nkuko mubibona abafana bari kwandika hirya no hino harimo abari kwandika ibintu biteye isoni abandi bakandika mu byukuri ibyo mubona bishyigikiye cyane abakandida babo natoranyijemo rero njyewe ibyo ndeba bifitiye abantu akamaro aho kugira ngo mbereke ibintu byo gutukana Huko mwibona rero umufana ukomeye cyane wa mwise neza Josiane hari ubutumwa hari kugenera abantu kugira ngo bagumye bitegure mu byukuri ejo cyangwa ejo bundi hatazagira n'uhaburira ubuzima ikigaragara nuko mwise neza Josiane yitwaye neza cyane muri aya marushanwa urebye uburyo yatangiye ndetse naho amaje kugera mu byukuri bigaragara yuko yashyizemo umwete mwinshi cyane bitavuze yuko nabandi bakobwa batakoze kandi baranashowe mu byukuri yubona uburyo basubiza ibibazo byabo uburyo bitwara haba mu migendere yabo haba buri kintu cyose mu mivugire de plan bafite barashoboye aba bakobwa bose nange rero naryungamo nti nuko uhagararira Rwanda nubona rero umukandida wawe adatambutse witonde uburyo wa reactinga haba kuri social media haba se ahantu rabuherereye hariho hose niba wagiye kureba uburyo biri kuba live gerageza mu byukuri witware neza kandi wiha agaciro nk'umunyarwanda ubahe kiremwa muntu kiri iruhande rwawe icyo cyose kugira ngo umutuzo ndetse n'umutekano ubashe gukomeza neza n'igikorwa nyamukuru gitambuke mu mahoro mbifurije rero ibihe byiza aho muri hose reka turindire turebe bya finale uko birahagarara kandi nifurije abakobwa bose kujya amahirwe masa kuratsindira kuba nyaminga ubu Rwanda naho uta rero ntibibagirwe gusubscribing kuri channel gusharing ndetse no ku liking video tubagezaho umunsi ku wundi naho uta bye bye Thank you.